Cheetah Magic. Mango 4G, truly 4G network. Cheetah Magic. Reka ngusuhuze. Butera mwamubonye. Kiretse urebye ukuntu nakunjije ishati amaboko kugira ngo namubonye atambuka nka Miss Ingabire. Reka nguhe ikaze wowe uri kureba Cheetah Magic. Nizere kumerewe neza uherere hose kuri isi by'umwihariko mboneraho guha ikaze wo dukurikira uri mu Rwanda, wo dukurikira uri muri East Africa, Burundi, Uganda, Tanzania no hafi mu rugo abari no kuyindi migabane. Mbaha ikaze muri iki kiganiro. Nitwa Julius Cheetah, kuri kamera turi kumwe na Anicet Irabaruta. Twasuye Ingabire Jeanne d'Arc Butera Knowless. Amazina nyakurikiranyije neza mama. Oh. Amazina ni Ingabire Butera Jeanne ariko Arc. Arc nayiriho. Arc nayo. Nizwe tuyishyiriraho. Ingabire Butera Jeanne. Yego. Niyo. Mama. Mama nawe yitwaga Claire. Oya, nimvuze mama nde. Narigize ngo ni mama wanjye. Oya. Mama Or na Inzora. Inzora. Wow. Ay, okay. Yeah. Inzora. Or. Kei kawa? Kei. Hari. I. Inzora. O. Na ka. Ka. Cyangwa ni ishimwe. Ayo B. Ni B. Ayo ari na Kei. Ishimwe. No, ishimwe Inzora Butera. Aha, hanyuma K. K, there's no K. K no less. Oh, turi kuvuga amazina yanjye. Hari hashtag njya mbona ya I O K. No. Iyo hashtag ni ya IK. IK. ICK. ICK. Ubwo ni ya Clem. Ishimwe Karake Clem. Wow. Amazina ni hano kudasanzwe. Ngo hari umwanya rero nanjye nyita izina. Niyo mpano ya mbere nsabye nyuma yuko uri warankize ku ruhande. Ni ukuri kw'Imana. Uri waranyanze. Boni tujya muri ibyo ngibyo ikiganiro cyawe icyo ngicyo kandi. Twasanga ari nde wanze undi? Byaba ari wowe. Ni njyewe n'ubundi ndabizi. Birangira ari wowe. Unyise irihe zina rero mu mazina abahano? Sha nkwise. Kamite, wowe uri junior tu. Junior. Junior Julius Cheetah Magic. Yitwa Knowless Butera, umuhanzi nyarwanda, umuhanzikazi umumenyereye umaze igihe kirenze imyaka 10 akora uyu muziki. Mubona hari benshi bamumenye vuba, bamumenye umunsi wa mbere yatangiriyeho, hari n'abasanzwe bamuzi imbere yo kwinjira mu muziki rwa famiye n'abandi mu buryo bwihariye. Twamusuye mu rugo aherutse gusohora indirimbo zigize album yitwa Inzora, yasohoye ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatandatu. Ni album irimo collaborations zirimo abahanzi bo muri Kina Music ndetse n'abandi bahanzi, harimo abo hanze y'u Rwanda ndetse ariko cyane cyane abo muri Kina Music. Ejo yasohoye indirimbo yitwa Ikofi, twayipiniza hasi muri comment section. Indirimbo ifite iminota 3 gusa, wagenda ukabanza ukayumva ukayireba, amajwi yahindutse ba Igor nuko nari kuririmba. Nyuma y'igitero cya Knowless, njyewe nakunze igitero cya baba bakunda atangira abantu bumve lyrics, ntabwo nakunze vibes gusa. Imiririmbire n'imishya kuri Tom Close, Kina Music yose. Mbere na mbere Knowless, uraho? Muraho neza. Umeze neza? Meze neza cyane. Kubera iki Knowless ameze neza rero? Hari visage byo turi kureba? Impamvu meze neza ni uko ndi muzima. Ikindi
na benshi mu banje ni bazima nta byago numvise nta nkuru mbi numvise urumva yikomeze neza hano mu rugo Knowless ni kihe kintu kimuha komererwa neza ni hanini cyane ariko kintu gituma umvumirewe neza uri hano mu rugo ni igiki ikintu cy'ambere nuko mba ntuje ndi kumwe na na Izora n'umuryango wose cyo kimeresha neza Nzora amaze kugira ameza ngahe ameza njye mbona abana ariko sinamenya ngo ni nabe gerageze kuko niyo nzira gerageze amezi ahari twaje mu kwa kabiri amezi atandatu urebye ubwo nangaye ubyikuri urebye ni nani naho ngamezi atandatu umwe imyaka hafi 5 undi amezi atandatu kurera abo bana donc harimo range ni nariko bimeze bite kuraza mutubwira nimba oh akubagana kuko umwana w'umukobwa umwana kuriya yeah so ara biterwa nuwo bari kumwe ubundi ari baratuje ariko ni igihe cyo gukubagana rakubagana donc niba ari gutuza aratuza cyane niba ari gukubagana rakubagana cyane ariko ntago bigoye kuko abimfashamo abimfasha guheka Inzora oya ntago yamuheka kamwe baracyari muto ariko turafatanya nyine nk'umuntu ariko oh ni mukuru oya umwana ntago aragira imyaka 5 ari hafi ariko ntago abaye tano ntabwo yagera ndi kuvuga ko akundi uhekesha umwana mugenzi we akamureba bakarebana gusa akumva izo vibe ariko utari bumurekere ah yee byo ngivyo ndabikora guterura biba bishimishije cyane nawe yabikunda cyane yabiba ari ya nkeka ko kubyara ari chapitre imwe no kurereka bindi ibyo bintu rero Knowless donc bitandukaniye kuri wowe mu buzima bwawe kurikije uko na experience ubigira mu munsi ku munsi ari mugani kuzana mu migani n'umuntu mukuru urumva hari umwana uvuga ngo uburere buruta ubuvuke kurera biragora kurera ntago umuntu wese yaba umubyeyi ariko sinzi ko yaba umurezi cyangwa se yarera kurera gutanga uburere nta hantu wabyigiye ugomba guforma umuntu akaba umuntu nyine ufite ubumuntu umuntu mwiza ufite imico myiza w'imfura ntaga ikintu cyoroshye byara ni kimwe ariko kurera ni ikindi kandi icyo kindi cya kabiri nicyo kigora ni nabyo rero Knowless arimo donc icya mbere kubyara warabyaye ni umugisha w'Imana hanyuma kurera rero hari challenges ugenda ugira cyangwa uko bigenda bimera kuko umuntu utarabyara buriye byinshi abyumvira mu migani nkuko wari ubivuze kurera byo noneho challenges ugenda uhura nazo ni izihe kurera ntago nkuko nabivuze ntago byoroshye kuko ntago aba ari ikintu wize ngo uba ufite ngo bigenda gutya kugira ngo abe umuntu mwiza ngomba gukora iki n'iki n'iki bisaba ngira ngo Imana kugira ngo igufashe muri ibyo ngibyo nta uko nshoboye ndabikora ariko nyine nsaba n'Imana kugira ngo ibinshoboze kubera yuko njyewe ntago nabyishoboza no rero Knowless butera yo nikundira ingabire nabikubwiye uzabimbabarire niba hari ukuntu riba rishya ariko ingabire niryo zina ryawe nkunda mu mazina yawe no mu mama wiyubatse ntabwo navuga ko yahereye kuri zero ahubwo nabyita muri minus donc biri munsi ya zero yatangiye bigoye cyane igihe kiragira umuziki donc kubera passion n'urukundo yari afitiye umuziki bigenda neza muri iki gihe turimo rero arishimira igihe amaze kirenga imyaka 10 ari muri uyu muziki hari byinshi yanyuzemo ariko hari ubuzima atigeze ashyira mu itangazamakuru kubwa impamvu cyangwa kuba wenda bitari ngombwa cyangwa kuba hari uruhare rukundi byagenze kuko mu buzima buri wese agira byinshi tujye kwena kuri utwo tuntu rero dukubiye mu rugendo rw'ubuzima bwe ariko twiganjemo ibyo atigeze ndaganiriza abantu hari igihe umuntu avuga ati nzaba successful kandi mu nzira kuba successful ati nibwo nzasangiza abantu story ariko Knowless yambwiye ko nubwo akiri mu rugendo abishimira Imana
muri uko kubishimira Imana rero knowless ubuzima bwawe ni ya chapitre y'ubuzima utazigira wibagirwa bose nibaza niba ari mu buzima bwanjye gusa ubuzima bwose umuntu wese nibaza ko atakwibagirwa aho yavuye kuko aho wavuye niho hatuma ugira inyota yo gushaka huki cyangwa se yo kumenya hugiye nange rero naho navuye nta kwibagirwa hanyuma rero uyu knowless tubona donc yavukiye hehe avuka muri famille bimeze bite dusangiza abantu ho gato aga short background ku buzima bwawe Knowless mutoya donc akiri mutoya navukiye mu majyepfo Murango ndi umwana mu muryango umwana umwe yego uvuka uri Kinigi hanyuma donc uza gukura gute uri mu bana ba buza ababyeyi bakiri bato hano mu Rwanda donc waje gukura gute in details nakuze nk'abandi bose mu ababyeyi naje kubabura ndi mutoya cyane urumva rero nakuze mu buzima nk'ubu bugenda gusa nk'ubwo abandi bana wenda baba barabuze ababyeyi bakiri batoya butoroshye ariko nanone burya nyuma y'uko abo babyeyi bagenda n'iki nibaza ko Imana ari isigara in charge kuko atariyo ntago nyine byakunda so ni wabuze ababyeyi ufite imyaka ingahe imikeya nk'inetanu gutyo niba nibuka neza tuvariye wabanje kubura papa cyangwa ni mama papa namubuze ndi mutoye muto cyane ku buryo bon nishyiramo ko muzi ariko mu by'ukuri ntago muzi kuko nari muto cyane bwo imyaka nk'ibiri n'igice itatu gutyo sinzi mama we nibwo wenda nari ntangiye kuba umwana ndi nko mu kigero cya or yego cyangwa mu butaho gato ibyo rero wambwiye ko biri muri bimwe mu bikomeza Knowless byaje kugukomeza gute gukura utaza ababyeyi benshi mama we uramwibuka kumvura muzi ariko ti papa usibye kubona amafoto cyangwa wenda bo yagiriraga neza cyangwa bo yabaniye bati kumwe ba babwira umuko uwo ari ikinege ubwo ari imfururi na bucura batusana kwa kundi mu Kinyarwanda bashaka kuvuga ko ubunyangamugayo bubonwaho cyangwa se ubutore ubikomora ku mubyeyi byakomeje Knowless gute donc hari benshi bakurira mu bupfubyi donc ubuzima bukamera nk'ubusubiye inyuma no mu muryango byakomeje Knowless gute kugira ngo bimwubakire n'inzira gutera imbere rero bon sinzi ukuntu wenda ibyo byaje nyuma ariko ntago urumva ukiri umwana ukiri mutoya ibintu byo kuvuga ngo ababyeyi bagiye ntago bimenya cyane nge niyo experience nagize muri mu buzima bubi ibiryo byabuze iki ntago uhita utekereza uti wenda se yo baba bahari umuryango ubuhari n'iki njyaye kuba bigenza gutyo umva ko nyine ari ubwo buzima murimo niba muri abakene ubwo nyine muri abakene cyane niba mudafite ibyo kurya ubwo nyine ntakundi ibintu rero byo gutekereza ati uti yaba wenda mama yari ahari yaba papa yari ahari ababyeyi en general ubitekereza umaze kumenya ubwenge rero ntago nakubwira ngo byankomeje gute kuko icyo gihe ndi umwana hari abantu usanga bari nko muri troisième primaire ugasanga afite igikomere cy'ababyeyi ugasanga ameze nk'aho ari ku isi wenyine ari umwana mutoya cyane ukibaza donc hari abo bibaho mu niyo mpamvu nkubaje muri ubwo buryo ya aho ngaho uba wakuze ubwo ndi kuvuga kuri wa mwana w'imyaka itatu ine itanu ntabwo uba wakamenya ko ibintu bihagaze iyo utangiye kungana gutyo hari icyo wifuza ntukibone cyangwa se hari icyo umutima wawe ushaka ariko mu by'ukuri cyagakozwe na wa muntu utahari nibwo noneho utangira kumenya agaciro kabyo kera narigungaga nari umwana wigunze n'ubundi ntabwo nakundaga kuvuga cyane
ndumwana abanzi barabizi eh kunibaza yuko wende zo ari efe z'ibyo ngibyo ariko nanone nahoraga numva ikintu cyankomeje cyangwa se wenda cyatumye habaho imbaraga zo gushaka kugira icyo nageraho cyangwa uwo nabawe nuko kuva kera nahoranye inzozi zo kuba umuntu uzwi cyangwa se umuntu umuntu udasanzwe niba ariko navuga cyangwa se umuntu waruzi inzira bizanyuramo ntayo nari nk'ubuhanzi ntayo nari nzi gusa numvaga kubera wenda ubuzima buba butoroshye cyangwa se ukabona nyine situation murimo y'ubukene n'ibiki buri gihe nahoraga mvuga ariko niyo famiye wakuriyemo yego ntago twari iki n'ibiki abantu bafite ubushobozi bigize ariko mwari ya famiye yasaba umunyu ntago ndi bubijyemo cyane ariko ubuzima ntago bwari bwiza gusa kera najyaga nca ahantu gutya nashye bagiraga televiziyo reka wenda mvuge icyo nicyo nibuka nkiri umwana buri gihe bagiraga urugo rwabo rwari clôture yari senyenge ukabasha kureba nyine wenda karido kabo kavuyeho gatoya buri gihe ugahengereza kugira ngo urebe televiziyo saa kumi n'ebyiri za nimugoroba buri gihe nabaga mpagaze kuri senyenge zabo nshaka kureba televiziyo hanyuma wagira ibyago wenda nk'umuntu yabona rido idafunze neza agahita ayishyiraho inshuti yanjye nagendaga mbaba byankomeretsaga umutima ubwo porogaramu wakundaga kureba icyo gihe ntisi nta kindi mu cyaro ni amakuru hari n'indirimbo zazaga mbere ko amakuru azamo habaga hariho indirimbo zizamo cyangwa iki buri gihe tuka muri ayo masaha kuri televiziyo Rwanda habaga ibintu nk'ibyo ngibyo cyangwa muri weekend samedi detente yego ikorwa na Hadia Umutoni Hadia cyangwa se bari gutorna za TV5 ego ariko cyane cyane amakuru biriya biganiro bya Hadia by'abana ibyo byabaga hakiri na kare ku manywa rero ntabwo washoboraga kubona neza kubera urumuri rwinshi n'ibiki ariko nijoro nibwo kubera hanze nta rumuri ruhari warebaga mo imbere nyine ukagira so iyo bashyiragaho rido natahanaga umutima umenetse kabisa icyo gihe rero nibwo iyo natahaga navugaga ariko kuki njyewe ntazagira televiziyo ntibishoboka yuko na nanjye umunsi umwe iwacu twagira televiziyo ubwo icyo gihe ufite imyaka ingahe nigaho mu wa kabiri primaire ubwo tuba tugeze ku cy'amashuri nundeka tukivugire rimwe Knowless ni umwe mu bahanzi mu Rwanda nkeka ko ari wo muhanzikazi ufite master's degree si wowe gusa abandi barahari mu Rwanda muri iriya generasiyo yawe n'abandi wenda bashobora kuba bahari cyangwa wenda n'abatava mu Rwanda ariko nundi turi kwivugira kuri Knowless Butera gusa wize amashuri urangiza primaire ugera muri secondaire cycle supérieur uriga ugera muri kaminuza wiga bachelor degree ugera no kuri maîtrise cyangwa se master's degree ni ibintu byoroheye Knowless donc wabisobanura gute mu kwiga kwanjye na kuva cyane numvaga ubundi inzozi zanjye zari kuba umudokteur numvaga nshaka kuba umudokteur cyangwa se ntabe umudokteur nkaba umusirikare ubwo docteur muri miye département ngo ni kwa muganga umudokter yego kwa muganga nkagira doktora niba ariko navuga cyane numvaga ko kuba uratekereza ko uzaba doktor ubabyara no kubyaza cyangwa indwara z'amenyo cyangwa indwara wenda za numvaga impamvu nashatse kuba umuganga cyane mama wanjye nifuje mama yajya gupfa kuba namuvura se avuga maybe donc numva nari nkiri umwana ariko nkumva yaba hari icyo nari nshoboye gukora kugira ngo mugarure yaba nari umuganga ngo mbashe kuba hari ikintu nakora kuko nari mukeneye cyane mukeneye numvaga rero yaba byashobokaga kugira ngo mufashe ntagende kuko mama we nari mukeneye kuko nari muzi
you know numva rero nshatse kuzaba umuganga kugira ngo nzagendamira ubuzima bw'abantu mu bishoboka nabiharanira ariko ntibyakunda nisanga ndi muri computer science muri secondaire hanyuma secondaire wayize nayize habiri muri tronc commun nize muri apase mu wa mbere nyuma nza kujya mu Ruhango ngaruka muri apase muri mu guhera mu wa kane kurangiza ya ari naho wahuye bwa mbere na Clément yego hanyuma ibyo kwiga rumva byakomeje gutyo numva nshaka kwiga zari conditions zoroheye Ingabire oya nago byoroshye nago byoroshye ariko ubwo nka school fees n'utundi tujyana nayo byaho bemeza bite kwa kure muri famille tishoboye nkuko byari bikwiriye urumva ari umwana hanyuma muri primaire ntago natsinze ariko nabuze nk'ibice bingahe ngira ngo niba nibuka neza ntago bakatiye ku murongo niba ariko navuga ntago nayinsobanukiye mu by'ukuri faje yari hari ariko ako kanya ntago uhita wumva yuko bigiye kugenda gutyo ikintu cya mbere nahise ntekereza nuko birangiriye aho ngaho byari ibintu bigaragara nta hantu nari mfiteho gukura minyabare yuko nubwo ntabashe gutsinda icyo kizami cya leta ariko kanaka ari bundihire ni ibintu nanjye nabonaga yuko ngiye kwicara nyine ntuzi ariko ku bw'amahirwe nshimira faje nshimira n'igihugu cyashyizeho leta y'u Rwanda ni ikintu cyafashije abana benshi kuko byari kuba ibibazo iyo hataba ko kubagoboka hari abantu benshi batari kugira ayo mahirwe yo ntayo nagize yo kujya mu ishuri cyangwa se nk'ay'abandi bagize icyo gihe rero maze kugera muri secondaire mbonye n'ishuri muri apase faje ndihiriye ese mvuga nti ibintu byabaye waje kuva gute byaye nararwaye narwaye niga mu wa mbere cyane hanyuma rero nza kugenda nibwo nagiye kwiga mu Ruhango kubera yuko ariho tante wanjye yari ari niwe wari uhari wo kunkurikirana nuko nyine njya kwiga mbayo ndi externe niga naha ibyo rero byo kugira ngo twari tuvuze ku cy'amashuri nicyo cyamotivye numvaga byatangiriye mu kumuganga numva nzaba umuganga n'ibiki ntibyakunda ariko numva nshatse gusohoza inzozi zanjye nubwo nasanze bitakunze ngo njye mu buganga nzabe mu doctor angire gute ariko iyo doctor ushobora kuyibona mu bindi nicyo cyatumye nkunda kwiga nkomeze uko nshoboye nkomeze wakomereje amashuri muri ELK naho wize computer science oya nize finance wize finance hanyuma igihe kiragera usoza kaminuza umunsi nibuka wavuba n'umunsi wari uhagararanye na Clément muri Amerika wagiye gufata diplome yawe ya master's degree wiyumvaga gute kiragihe uri mu munsi yanshimishije cyane n'umunsi wanshimishije kuko ya degree yaramvunye pe kuyikora kuko ibintu byo kwiga ntago byoroshye bisaba umwanya wose kubikora ufite n'izindi nshingano ntago byoroshye byaramvunye nataye ibiro kabisa nsigarana ibiro bice cyane nari nishimye rero uriya munsi yarishimye rikomeye hanyuma Knowless igihe cyarageze wa muziki mu byo reka nkure kubyivugira muri detail ni bihe bintu bibiri cyangwa bitatu byahamije insinzi ya Knowless muri we hari ibyo twebwe twabonye nyuma ariko muri wowe ibintu bitatu wagezeho byaguhamirije ugutsinda kumva ko ukwiriye gushimira Imana ni ibihe
Bon, icya mbere umunsi ntangira kubona yuko nshobora kwitunga. Nshobora kujya mu nzu nkagura ibyo kurya. Uri muri ghetto. Birumvikana kuko na handi nari kuba. Nkabona narapanze ndavuga ariko uwo nge ngo reka nkomeze. Ibyo kuza muri ghetto byari byaje gute? Nuko nta indi choice yari ihari. Urusoje secondaire? Nari nsoje secondaire. Nta muryango nari mfite wenda ngo hafi aho ngo abariho mba niki. Nagombaga kwimenya. Ntabwo nari gukora umuziki izi stress twirirwamo n'ibiki mvuye. Kwatante niki. Ntabwo byari byo. Umunsi rero nabonye yuko bishoboka kuba na nabona homba kandi ahomba akaba ari njye uhamenya simicirwe n'inzara. Ubuzima muri getero byari bimeze bite Knowless akigerayo bwa mbere? Byari ibintu bisanzwe. Reka nkubwire, rega Imana bisanzwe duhe example. Reka mvuge gutyo. Muri kuri album yanjye hari indirimbo yitwa Up. Hanyuma amagambo avuga ngo Imana yagafashemo icyo wakora cyose biba ari imigisha. Rero ni nka kaga slogan uharaye ngo kandi wawe ari ukuntu ukavuga ariko uravuga ngo oya katubwire butera akatubwire akandi wawe akandi wawe kandi akantu kuri ryo usigaye ukunda kukaririmba muri papa karimo no mu ikofi karimo verse yawe igiye gutangira ntiwamenye ukuntu ibintu biza tu karaje ndi muri ni baba wakazanye. Aya. Akwanza twari turi kumwe. Hari amagambo menshi ufite njya menya. Turatuntu turi mu buzayirwa numva ari platini buriya. Numvise uri na twa do slang twa vuze ngo iki. Rwose. Rero ushobora gusanga usanze. Niki. Numvise muri papa arimo abapanga. Niki cyakoze na yumvisemo. Niki. Nayumvanye platini. Niki. Vuze ngo iki. Yeah, so ubwo buzima icyo ikintu cya mbere cyahise kinyereka yuko ibintu bishoboka cyangwa se ko hari aho nava naho njya n'umunsi nabona gahoma. Ubushobozi wabukuye he? Umuziki. Hanyuma rero haciyemo igihe kingana iki kugira ngo ubane mu nzu na Anita Pendo? Umwaka n'igice. Ko twabanye mu 2011. Ni bihe bihe utazibagirwa uri kumwe na Anita Pendo muri ghetto? Iyo twabaga turi kuvuga inkuru twaraganiraga. Inkuru zimeze gute? Ni inkuru zose birashoboka ko nawe twakuvuzeho icyo gihe. Knowless urabeshya. Twabaga dufite cyane inkuru z'abakobwa ba boyfriend abasore buri wese yakatiye. Ikintu cyose Anita ni inshuti yanjye. Anita mbere yo kuvuga ibyo bintu twaganiraga ni umuntu dushobora kumara imyaka itatu tutabonana ariko igihe nkeneye umuntu wo kubwira cyangwa wo gusanga nkaba nzi ko ari we cyangwa se nawe akaba anytime. Ninde wakundaga guteka cyangwa kwita kuri mugenzi we? Twese cyane cyane Ingabire. Yego, hari ibyo yari forte muri byo, hari ibyo nanjye nari forte muri byo. Ntabwo mbyibuka ariko icyo nzi cyo twese twarakundanaga kandi twitanagaho kuko nyuma yo kuba twarabanye n'iki yabaye umuvandimwe sister, rero twabanaga nk'umuryango twitanaho. Ubuzima bw'umukobwa utangiye kuba muri ghetto iba ari stage ibigoye ugereranyije n'abahungu kuko hari za côté faible na fort bitewe nuko umuntu yarezwe cyangwa uko yakuze cyangwa situation z'ubuzima abamo. Nicyo cyambe ikintu cyambere wishimira nk'icyo wagezeho nubwo byari bigoye cyane ariko donc igihe kiragera ubuzima burahinduka abantu ntabwo bigeze baguca intege utigiye muri ghetto famille cyangwa bari bakuze muri icyo gihe? Bon, famille yo ntago byari kuba ikibazo kuko ntago yari nini. Hanyuma kandi niyo ntoya yari bizi yuko nta indi choice ihari.
nukushaka hombanye mu gihe nta muryango mbamo ni ibintu byumvikana nta niba nta hantu ho kuba nuko hashaka you know nuko nguko byagenze ntaga ari kuvuga ngo ni umwana washatse kuva iwabo agende ku kibazo ya niyo choice yonyine yari hari nugushaka ho kuba nkaho nibyo byabayeho rero abandi bose bari kujajinga simbizi cyangwa bica intege nk'ibiki bavugaga ntatwa ntabyo numvise bavugaga gusa ndi kugendera kukuba wenda abantu bashobora kumva umukobwa wibana bakavuga ati eh na mukobwa wibanye buriya biroroshye kuba yabikirara yagira gute ibintu nk'ibyo ntabyo bavuze nta muntu numvise ubivuga ntuka ariko niya nabivuga se byarumvikanaga kandi niyo situation y'ubuzima waruri ikintu cyakabiri rero cyubatse mba mutima za Knowless kabona ko kuba ubuzima burashoboka cyakabiri ni igihe nyuma yo gutangira ghetto cyakabiri ni igihe nagira ku muryango ni vuba ku munsi w'ubukwe cyangwa mbere za dote mu murenge donc ufite umuryango tumaze gukora umuryango kubyara oh hamaze kuza nkabona mfite umuryango niho hantu nyine ubona yuko na n'ubuzima bwe bufite impamvu iyo abantu bari gusezerana mu masezerano batanga harimo kukubwira batagendeye ku bupfubyi cyangwa indi situation y'ubuzima babagamo ni ufite ababyeyi cyane bari abavandimwe bati uyu agiye kubera umugabo akubere papa wawe akubere musaza wawe akubere buri umwe wese ukeneye afite izo titre zose mu byo Clément yakubereye harimo kukubera papa byose ambere umuvandimwe ambera niwe nshuti yanjye niwe mu best friend kuba nabo mfite cyangwa se wandutiye abandi nubwo mfite n'izindi nshuti ariko niwe muntu wa mbere byanze bikunze icyo najya kubwira ya nshuti yanjye cyangwa icyo twajya kuganiraho twaba tumaze igihe tukiganiriyeho icyo yahinduye mu buzima bwa Knowless ni ikintu wasobanura mu buryo bworoshye ntabwo nagisobanura ariko kirahari kinini Niyo mpamvu muri iminsi tuzakora ikiganiro cya couple yanyu muri kuri Imana ni Clément wagisabye warubizi warubizi ko ari Clément wagisabye uramubeshye ndamubeshye Clément ariko iyi couple ifite histoire ikomeye cyane kubera umunsi wa mbere mumenyana kugera none ahangaha ni ibintu bikomeye cyane ariko kimwe mu byo yagukoreye uhora uzirikana kirenze umuryango ni igiki uko yambere inshuti nziza mu buryo bworoshye gutya simplement buri yere ushobora kuba utabyumvira inshuti nziza iruta n'umuryango cyangwa se n'umuvandimwe wagize inshuti nziza donc sinzi ukuntu nabisobanura yambere inshuti nziza donc ntabwo nzi ukuntu nabikubwira wishakira ijambo ryacyamo ariko ndaribona nimvugana nawe hanyuma Knowless muri ubwo buzima wakuriyemo bwo gushakisha ku bakobwa byari bigoye muri kiriya gihe rumwe mu bakobwa batezwe iminsi ati buriya kari muri ibi n'ibi birarangiye buriya uriya mukobwa ikirara mayoga kurara yasinze iki kwicuruza abagabo donc hari byinshi bivugwa ku mukobwa uri gushakisha inzira yo gutera imbere wakwiye motivation yo gukomera no gukomeza nge nta kintu kijya kinshi nayo ko byagenda kose nshobora kubabara ikintu kikambabaza mu mutima ariko nta muntu n'umwe nta n'ikintu na kimwe cyambuza gukora ikintu niyemeje ko byagenda kose ntago bibaho iyo bigiye kubaho rero kuko hari ukuntu muri we yumva hari ukuntu bitameze neza cyangwa se hari utuntu twumva kwa kundi umuntu avuga ati reka njye ahantu hanjye nyine ariko hari igihe biba byoroheje cyangwa bitewe n'ibikabije bitewe n'ukuntu umuntu yakira ibimubaho niki gitera imbaraga Knowless agasubirana donc agasubira muri mudu nziza amasengesho
ukunda gusenga wenyine cyangwa family? Gusenga njyenyine. Uri hano mu rugo muri church cyangwa kure? Hano. Oh, akabyemera. Ntago azaho mbandi. Ushatse kuvuga iki? Ushatse kuvuga ko hano ari hanini ku buryo byanze bikunze tujya tuburana iyo ndi muri yo muri yo eta cyangwa se ndi muri uwo mwanya. Turaburana. Knowless rero uwo butera wishimira urubyaro wishimira ubuzima donc wishimira kubera umubyeyi abana bawe babakobwa beza cyane harimo Musa na mama we ubwo ninge bamubonye ndaza ko inzora ni Knowless kabisa murasa cyane abashaka kumenya inzora dore ngiye harya inzora bi ni ukwezi full moon ukwezi kuzuye ukwezi kuzuye kuba gucana kuzuye ubona nyine kwaka neza mu heta bwamurikiye nyina eh mbanye musizi oya ni bisanzwe Knowless uko kwitwa umubyeyi no kubera umubyeyi abana bawe bituma wibuka iki kuri mama wawe cyangwa se uruhe rwibutse umufiteho uhita ubona yuko nyina na baracyari bato bacyari bato n'abana ba bataramenya donc bakiri batoya cyane uhita ubona ukuntu nyine wari muto bamwe mu bakureze bakubwira ko ari ibiki ubu uri umugore uhuriyeho na mama wawe guceceka no kuba nta mikino myinshi ngira rimwe na rimwe imikino watsimwe bibaye ngombwa donc uri kuvuga kugira amahane cyangwa je niba ari ibyo imikino tu kuba strict kutagira imikino ubona ni ukuvuga ni amahane ashobora kuza sinzi niba nabyita amahane ariko ni hari ukuntu umuntu waba azi runaka ibi n'ibi rwose bisaba kwitonda iyo yarakaye nta muntu umwegera ni nk'ibyo uri kuvuga ubwo niki kikumara uburakari rero ntago ndakara ngo ngire gute ariko na nkunda gukora ngerageza gukora ibyo nshoboye cyangwa se ibyo ngomba gukora rero ntago umuntu udakora ibintu bye cyangwa se donc meze gutya niba ariko sinzi ukuntu nabikora afite zigzag life hanyuma Knowless ikintu cya gatatu rero mu byahimbaje umutima wawe mu kumva ko wabaye successful cya gatatu ni iki hari icya kabiri ubundi ubwo cyari iki icya kabiri ni ukurongorwa oya umuryango bivuze mu byiciro bitatu kurongorwa gushinga urugo umuryango urase si kimwe oya umuryango icya mbere wavuze ushobora gukora ubukwe ariko ntugire umuryango hari abantu bagira ikibazo ibyago nk'ibyo icya mbere wavuze ko ari umunsi winjira ghetto cyangwa se utangira ubuzima bwo gushakisha icya kabiri umunsi mwibarukaga imfura yanyu ubwo icya gatatu ni ikihe icya gatatu cyanshimishije ni ukuba kariyeri nagiyemo yarabaye nubwo ntaragera aho nshaka kugera ariko nageze kure hari urwego navuyeho hari ahantu kure nk'uko wabivuze munsi ya zeru navuye ntari nzi ko uyu munsi twaba twicaranye njye nawe turi kuvuga bino bintu hari abantu badukurikiye kuriya ariko ubu tukaba tumeze uku nguku bimeze icya mbere ni ukuba hari intambwe nateye mu mirimo nakoze cyangwa natangiye kandi iyo ntambwe nkanayitera hari bamwe bumvaga yuko bitazashoboka cyangwa se bambwiraga yuko atari yo nzira nyayo ubwo ngiye gushyira muri detaye uranyunganira harimo awards watwaye zirimo izo muri Salax hi people nayo urayifiteyo muri Uganda ufite Primus Guma Guma Superstar yo wanatwaye miliyoni zari 25 cyane 24
24 numva ari miliyoni 24 nenye kumukobwa mu gihe twari tumenyere ko ari abahanzi b'igitsinagabo gusa za groupe twara promos guma guma superstar harimo ngovuze ibyo wagezeho ubwo hari hakuyemo bya bindi byose gushinga urugo utundi utundi bwo nibagiye n'utuhe byinshi antuka ibintu byose bigize carrière yange kuba narabashije kuba bon since ko dekane kuga neku ntacyo nshinje imana reka mvuge kuba successful nubwo aho nshaka kugera atari hondi ariko aho ndi ni success nkurikije aho navuye so ni cyo ngicyo success nagize mu ruru rugendo nicyo kintu cyagatatu nakwishimira mu ndirimbo za Knowless isobanura iyo success ni be blessed ni winning team ni ihe nta ndirimbo nigeze handi mugeze ndi kwivugaho oya nta nigeze nkora ndi gushaka kwivugaho ariko nshobora gukora indirimbo kumva nange nakwiyumvamo bitewe n'ikiri ku rugero nk'iyi we blessed to be blessed you know wandirimbo yandirimbo nkunda ndagusabye ndakwinginze uransabye nge ndakwinginze okay ikizami gitoye nkundi indirimbo ya Knowless ukunda urugero nkunda nyigisho oya wayitira ndazi zose harya ubwo iyo uririmba ngo oya nzikunda zose harimo inyigisha kuba umuntu nyagasa na indi kaba urugero okay ndirimbira ntago bishoboka ndirimbira mbite mbihera new shots ndumva nkuhakaneye nyigisho ntago bishutse agace gatangira kubera iki kubera kuri mama oh kubera kuri mama wa Aniseti cyo kintu cyose niba ya Aniseti ugishaka bitewe n'amashusho ari buze Aniseti gahunda mufitanye se ko ni njyewe urabyitaho ubwo ngubwo ariko mporanye kuririmbira ubushize turahara iririmbye duhindura buhagezweho ikofi ikofi hakagerwaho asante izo ni indirimbo ukeneye Anise turahita umuririmbira papa ngaho nite asante narayikunze cyane cyane ariko ikofi yankuyeho mpita mva mu byanjye mama oh ugiye kumpitira mimi uririmba gace gatoya okay nyigisha kumuntu ndeba kubera yuko ndabyibutse ndabyibutse ubushize narakurebye kuririmba birananiye ntagushaka kumeze gutya nagiye ngaririmba riri muri kuri nani seti gusa nge nahagurutse dagiye nagiye hindukire nzoka mu gipango hindukire okay okay urumvisha amatwi nagiye nageze muri parking rugo nyigisha kumuntu nyagasani mu bumuntu mu mutima si wavuza gace gato se komeza nagiye andise uri kunyumva ariko iyi ni performance uri bwishyura yes kubera yuko urashaka ko ndirimba indirimbo yose reba ndi muri meter 10 kugira ngo bas nibura uririmbe neze ko urashaka ko ndirimbira ko wanjyanye kure uga maherezo naya nkubira ko ambye ngo gace gatagace gato okay ka gace gato rero kari nime ndi kukureya ego naje ese urugo bibaho yuko nari mbumeze gwe oya ntabwo ari komeze meze gutya ikofi rero twagiye akana kane akani waba cyangwa pre chorus ahantu harakora ikofi ikofi bibintu zabikatse rwose none se nzira iki none se abandi abanyamakuru kuyo muri kuganira bo baririmbira ngewe nzira iki baba bameze nkaho batabyitaye cyangwa bo ntabwo baba ari abafana none reka mbere nk'uwabisuzuguye ndebe kurandirira yego wowe ubwire muri mugabo uririmba okay sing for us ndaza kwaririmbira mutabyiteguye twakomeje n'ubushize nuko nkuko byagenze none senzira ikibasa uzira amaso nge tugomba gukora ikiganiro ndi kukureba ya ugomba kundeba ariko kuririmba hariya tugiye kuririmba ndebe ibirenge
Indirimbo nshya ya Knowless yitwa Ikofi. Indirimbo irimo Tom Close, indirimbo irimo Igor Mabano, indirimbo irimo Nel Ngabo, irimo Platini baba. Akazana Knowless Butera, indirimbo iririmbitse mu buryo butandukanye nuko abandi bose basanzwe baririmba muri Kina Music keretse Platini. Muga chorus niho umva ukuntu bimeze na Nel Ngabo ariko indirimbo ifite ama verses aryoshye n'indirimbo nshya nabonye yanihuse cyane mu gihe yitugereranyije n'izindi akoresheje irihe banga abantu ikoferega ikofi nicyo kintu kitwirukansa twese hano hanze no kugira ikintu dushyira mu mufuka cyangwa se mu makofi yacu rero ni indirimbo umuntu wese yahise yumva ko abanyabantu bayakiriye gute abantu bayakiriye neza cyane neza cyane kabisa wahise ubona ko ibintu by'ubuzima bigizwe n'ikofi ikofi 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 idahinika noneho ahubwo yitari guhinika mana we ari amadolari yego ko Ikofi ni indirimbo nshya rero yakiriwe fresh n'abanyabantu benshi buriyo indirimbo igisohoka ukabona abantu bari gupostinga bari kugusharingira utababwiye ngo mukore mu pushing mu pushing iba ari uko ni nk'uko ni seti yaryohewe niyitwa papa ariko wakomeje kugira ariko umva afite impamvu afite impamvu kandi buriyo umuntu yakunze indirimbo ni nka kwa kundi gahongayire akanga indirimbo ni yanjye bakoranye iyitwa Asante indirimbo ya gahongayire wukunda ni iyihe ni zose humurura ndirimbiro hagace gato ntabwo ari yose oya ni zose pe ni zose ndazikunda kuko iyo antuka ni zose hafi ya zose hafi ya zose Knowless arazikunda usohoye ikofi nyuma y'igihe kitarenze icyumweru ikofi n'ubundi iteje ikibazo nabonye stories kuri Twitter mbona kuri igihe bati harimo bon hari aba vloggers noneho babikabirije akundi bafata umuntu bakamuhagararanya na kabera ngo Knowless baramufunze ngo Knowless baramutwaye ngo abantu bamureze harimo abantu bakabiriza ibintu hakabamo n'ibivugwa bitari ngombwa donc situation byarangiye bite nta kintu kinindi bivugeho kubera yuko nta ndavuga ku ikintu kimwe gusa nivuze ko ari donc tuvuga ikintu kimwe tukabivuga ko nundi bya cyo byararangiye ngaho nuko uriya muntu ntago muzi ubu none ahaduhuye ntago namumenye hari undi nabonye bavuze nyuma nawe ntago muzi urumva nari nzi umudame gutya hari ntago muzi ntaho twahuriye nta mafaranga yigeze ampa nuko nguko bimeze kira kimi na wabagamo oya ntago nabagamo ntago bigeze ubibamo na ibindi kubera iki Knowless rero atareze muri ribu kuko kugusebya kuri kiriya kigero imbuga zose ntega ko ari n'ibintu bishobora kuba byarashyize agatotsi mu izina ryawe kubera iki Knowless atamushyikirije inzego nta urumva ni tubijyamo nibyo birazamo kuko nabyo birahari n'iki ariko nk'ukuvuga inzego dufite inzego nziza z'ubuyobozi mu nzego zitandukanye kandi zikora neza ku buryo niba uriya muntu ufite ikibazo byanze bikunze azabonerwa igisubizo hanyuma nanjye kuri ibyo ngibyo bijyanye n'umuntu from nowhere ku zahari ati yanyambuye n'ibiki nabyo hari uburyo bikemurwamo ubwo abanye hari gutanga impamvu urumva ngo yari yafashe amafaranga ngo umugabo atabizi detaye nk'izo ngizo umva ari ibintu byatewe n'iki nta kintu namuvugaho cyane nizera ubuyobozi bwacu nizera ko bukora neza kandi nizera yuko bu donc niba biri mu buyobozi biri mu maboko meza nizera ubuyobozi kandi buzakora kugira ngo tukiveho Knowless nabahe abantu babiri cyangwa batatu wo muri showbiz hari umuziki hari sinema n'ibindi bitandukanye bitewe n'abo mubana bagukomeje bakimara kubona ziriya nkuru oya urumva reka nkubwire byari tayo tunabonye iteye ubwoba keretse nyikwandikiye ko sinabasha kuyisoma iyo nabonye ngo Knowless baramufunze
donc bafashe Photoshop y'amapingu bashyiraho na kabera ku ruhande yarakaye. No uruva rero kuko icyo gihe twari tumaze kuvugana. No ngiye kuguhamagara telefone ntuye tifata abantu baramutwaye. Urumva abantu baguhumurije ahora ati komera. Oya nta kintu abantu bakunda byacitse kandi n'ikindi uretse nabo bakunda byacitse ni nabantu ba bihutira donc bazi ko umuntu uzwi biba ari sensitive cyane ikintu cyose umuntu akihutira kuvuga uyu nguye biroroshye ndamurangiza cyangwa ndamugira gutebe ibintu nk'ibyo hari abafana babe benshi byarejeje no nta hari benshi byababaje kukumantuze kuma YouTube nabonaga za commentaire bati kabara bari gushyira za emoji za mare oya ntagaribyo kandi kindi muri mu isi tubamo muri bino bintu cyacu tubamo cya showbiz ibyinshi ni muri showbiz habamo ibyiza n'ibibi ariko inkuru mbi nibihuha nabyacitse nibyo bisamirwa hejuru cyane umuntu wese rero uzajya wumva n'ujye ubona ibihuha cyangwa si inkuru mbi nti nizo ukagutera ubwoba of course ushobora kugira amakenga ariko nyine mu kugira amakenga wenda ubona niba ari byo cyangwa atari byo bajye banagira amakenga muri ibyo bintu kubera yuko ubuzima tubayemo nyine duhura n'ibyo ngibyo bitandukanye kandi uretse n'ibyo muri iki njyewe ntago nigeze mbona yuko ntago mu by'ukuri bya ntago byanditse abantu benshi kuko n'ubumvise ahubwo bavuze ko ari promotion ndi gukora ya album bayifashe nk'aho ari promotion ndi gukora ubundi se ntabwo watwikaga nk'uko tugeze kumva Davis ngo umukobwa ngo birakomeye ngo ari kumucyurira imitungo tuza gusanga burya barabeshyaga oya ntago ari promotion ndi gukora ariko ari iyo umuntu akora ikintu kibikarangira Imana ikigize igishyize mu buryo ntabwo byaguciye intege oya ndi muri media tour reka mpite mpagarika twari tukimara kuvugana nawe guhamagaye mbonye utayifashe nda urumva rero ukuntu bimeze ibintu umuntu aba yaravuzwe ni byinshi ku buryo iki nta nubwo kiri mu icumi bya mbere ntago biri mu icumi bya mbere na makumyabiri ntago kirimo kuko mu nkuru Knowless yavuzweho kuva yatangira umuziki ni izihe ebyiri zari zigiye kumuca intege ariko akumva kwa kumva ufite passion y'ibintu wari urimo ugakomeza ubusa ushobora gufata ibyo bintu byabo ukabigereranya n'umuntu wafashe isura yanjye mu gihe Photoshop itari ikintu kizwi akayishyiraho umuntu uko ukina filime z'urukozasoni wambaye ubusa uri no mu icyo gikorwa ya situation byari bimeze bite kuri Knowless iriya foto yakwirakwiriye no mu smartphones zari nyinshi ahantu hose kandi koko wabireba ntabwo uri bujye gusobanurira wenda umuntu wa hanaha ngo hoya ngo urumva ngo ni ibipande bibiri bafatanyije n'ibikibona umuntu afite umuntu aba yarabonye byinshi ku buryo ugera ukabona yuko byanze bikunze mu buzima ntabwo ugomba ku expecting ibyiza gusa hagomba kuzamo n'ibibi ariko nanone ukurikije ibibi byabanje bigeraho ngira niba wenda ugeraho uka bifeza parti y'ubuzima bwawe cyangwa se ya kariyeri yawe nimba ariko nabivuga uko sinzi uko mbivuze mu kinyarwanda ariko rero biriya nta kibazo hanyuma rero ikibazo ngiye ikibazo kibanziriza cyane mba gikunze kuba bibiri bitewe n'amatsiko cyangwa se no kuba mba naryohewe n'ikiganiro Knowless bwa buzima bwo kuba miliyoneri w'umukobwa ko muri guma guma watwaye miliyoni zirenga makumyabiri ubaze niyo wabara porcentage ya lebo abagufashaga icyo gihe hari ayo wasigaranye menshi hari n'ibindi wagiye ukorera byinshi amaproje donc kwitwa umukobwa mu miliyoneri ibanga ryabyo rero Knowless yakoresheje kugira ngo abe successful
ibanga ni irihe aya abantu bakeka ikora amafaranga yakorerwaga muri guma guma yafata kugashira ku iposhe ariko kugira ngo ibikorwa wakoze stage wagiye utegura zigende zise nkuko byari bimeze n'amafaranga kandi bintu byi tega birangira uhagaze gutya ntago yatwara uba waragize depense nyinshi warakoresheje ibintu byinshi bikarangira n'ubundi ari kuza kwishyura ayo ngayo wagikoresha imwe na rimwe hari abantu bagusapotinze cyangwa iki ariko urumva amafaranga ntagwira ntago najya kuvuga ngo bimeze gutya kugira gute kuko ntabwo mvuga ikijyanye n'umutungo ndi kuvuga kwa kugera ku kugeraho ushobora gukorera amafaranga uri umukobwa arenze miliyoni nta kintu na kimwe waranguye ni ya talent yawe ni ya passion ari kuvuga ngo nagiye Dubai ndangura ibi n'ibi ndabito za depenses zabayeho kugira ngo wa munole samuri kweneza ibangiro ryatumye ugera kuri iyo mitsindo wakurikira ka kirengeje miliyoni imwe ebyiri zingahe katumirwa iburayi amatike y'indege ibyo byose wabikorewe kubera ko ari cyo waharaniye ariko donc wabigenje gute kugira ngo bigereho ni umutima ushaka tu nibyo muramvuga ifite umutima ushaka udacika intege kuko hari ibintu byinshi nk'ibyo byose hari ana hari mitego myinshi kabisa ya guca intege hari ibihuha byinshi hari ibinyoma byinshi hari abacantege benshi cyane ibyo ngibyo byose banje kubona yuko ahubwo bitabaye ntago urugendo rwawe rwakomeza aho ngaho biranga ariko iyo bifashe gutyo ukabifata nkaho bigomba kugira umurimo wawe urakora kandi bikagenda neza nicyo ngicyo cyamfashije ni ugufata ibibi nkabibonamo ibyiza nkanabifata yuko kugira ngo ibyiza mbigereho ari uko na bya bibi bigomba kuba bihari kuko n'ibintu bibiri bigendana uramutse ubayeho mu buzima bw'abantu bose bakubwira ko bagukunda baba bakubeshya sinzi niba ari imyumvire yanjye ariko biragoye yuko wakunda uhora mu buzima bw'imitoma ntabwo biba turagukunda turagushyigikiye abantu bagukunda baba bahari kandi kuko n'umutima wabo nta n'ikibazo ariko hashobora no kuba wa muntu atari ukukwanga ariko ababajwe n'uko n'iterambere ryawe dizo cyangwa se ntiwamenya ukuntu kamereza abantu ziza ashobora kuvuga ati suriye ubundi kuki ari se arusha icyo abandi cyangwa se akumva arakwiyongeye tu akumva njye runaka ndamwanga rwose ariko mwe muvuga ati runaka ndamwanga hari umuntu wigeze gukomentinga iwanjye kuri Instagram arandika ati sinzi ariko ngenda kwanga kabisa ubwo haza abandi bamusubiza babikiwe iki n'iki ndarambwira ati byarakurakaje kujya yarangiza ati Knowless icara wowe uri kuzirikana ko ukwanga ya so narebye mu bantu benshi bagiye bamusubiza amwe arambwira ati ariko nta kibazo mbwira umwangira iki abana ahita amusubiza ati abana ati kabisa nanjye sinzi ariko ndamwanga hari umuntu nawe wigirira akango nawe akaberwa impamvu ariko kagare byanze bikunze ntihabura ahari ibyiza haboneka n'ibibi rero ntago byabura yuko donc kugira ngo utere imbere nuko ugomba guteganya ibyiza n'ibibi kandi ukaba uzi neza yuko ibibi n'ibyiza ibibi n'ibizo uzabyakira iyo ubashije kugira umutima wakira ibibi nta kintu kigushobora nta kintu gishobora kuguca intege uko byagenda kose urakomeza nicyo cyamfashije n'amasengesho genda umwizera nizera imana kandi nizera yuko isengesho rikora isengesho ni ikintu gikomeje ushobora gukora ibyo ukora byose ariko imana nayo iba ifite uruhare rwa buri kimwe wavuga uti ndatwara imodoka ndagenda ndajya muri studio ndaririmba nk'ibi byacu niyo ejo nari guha urugero tijara akabendera amubwira nti kubura umunyamakuru ugahera umwaka utangira uyu mwaka usoje ugikoreshejwe ni nk'amwe abahanzi urumva ubaye utakibasha
kubumbura umunwa kandi hari benshi bagira amaparalize bakiri bato nta makosa bakoreye Imana tari nuko ku Imana umusoro dutanga wagabanutse cyangwa donc no gushimira Imana by'umwihariko Knowless Butera ni ryari aheruka kurira kurira se ntago ntago nabifata umutwe ngo menye ngo ni ryari ariko nta ntago nibuka ntago ni ku munsi ni nk'ibyo bintu bishobora kugutera amarira mu buryo butunguranye bonyere buri akenshi iyo ndi gusenga nshobora kutamenya aho amarira aturutse cyangwa se wenda wagize ibitekerezo cyane ukagera kure ushobora gutekereza ibintu bimwe na bimwe bikakubabaza ariko ntago bikunze kubaho Wow, it's good. Knowless, mbere ko nkubaza cya kibazo cya nyuma rero. Ugiye kumbaza ikibazo kimwe ushaka. Uri tayari kuba umuntu uri marié? Yego. No kugira abana? Yego. Ushaka kuzajya abana bangahe? Batatu. Courage. Okay. Nibuzi numero de compte ya bank. Turongera kubonana ngiye kuguha numero ya password. Numero de compte yawe se? Yo muri bank. Yawe. Yawe wishaka. Ntabwo uri buriye muri telefone, nta muntu uhamagara. Oya kamwe. Turi live. Izi mana ni igihumbi ntago nagaye. Ugiye ushyiramo numero ya compte yawe, urashyira amafaranga ushaka. Eh koko ma. Ndagukuriramo password. Oya urimo gushaka. Kunyima ibyo wemeye. Ntabwo nigeze nkwima telefone ni nduyifite. Yanjye? Yanjye. Aha, noneho rero nshuti yanjye. Konte irimo aho ngaho ni yande. Uko ni ibintu bimeze. Konte irimo ni yande. Uretse banze wumve ni yawe. Urabizi yuko umuntu adakoresha konte gusa. Ndiko uri gutitira ibyo amafaranga ufite bibi. Sinjyendana amafaranga. Urumva. So. Sinjyendana amafaranga. Ni ukuvuga ngo. Kuri banki habaho n'uburyo bw'iki. Tuvugire rimwe bw'iki uburyo bw'inguzanyo uburyo bwa telefone telefone kandi nayiguhaye no numero ya telefone numero ya telefone okay zanashyiremo numero tugiye kubikora live mana we reka nkuremo password aniseti bite aniseti koko ni kora kini ya banka ko nyibagiwe Kwa wanya Kigali mebiti. Invalid credentials transfer. Iko bank domestic visa de. Nukungu kumuno ibyo ukira neza. Iyo usenze kwitari gushoboka iyo ngiri munsi ya visa. Bamwe kwitari kuboneka muri aka kanya. Iraboneka. Urayazana. Ni nyuma y'ikiganiro myself. Aranyime. Yarambye. Ni bicyozo ari kumbaza urebe icyo wansubiriza.
Who would you like to send money? Knowles Butera. Just Knowles Butera. Exchange rate. Reba kano kantu. Kari gutera, kari kumbaza ngo angahe. Pin ndayishiramo mu kanya. Ariko dora yanyime. Oya ntabwo nyakwime. Nukubera ko chako tubanza gutugasoza ikiganiro kugira ngo ikiganiro nigisoza. No kumburijemo. Ikomereza. Ariko naguhereje telefone, naguhaye option. Telefone. Option naguhaye. Erega nashyiramo cita kanyishyizemo nukuri. Mugerageze kuri Aniseti urebe. Oya ibyo ngibyo byose. Aniseti azi nimero y'indangamuntu ya mu mutwe. Nimero ya permis. Azi nimero ya bank. None wowe nimero ya bank ntayeze. Oya nuko nanze kuguhemuka ariko nayishyiramo. Guhemuka nakwemereye. Oya reka dukore ikiganiro. Ariko ndi umubyeyi. Nimenya ko ikiganiro ari cyo cya mbere. Kandi usa umunyamitwe nda. Oya, nge nakubwiye ngo ushyiremo nimero yo muri banki. Oya nanze gushyiramo nimero kubera yuko yo nshyiramo nimero kandi wabyemeye n'ukuri. Ntago ari kuncika. Nta kibazo. Kandi pini ari nari guhita nyikubwira. Pini nayo iroroshye. Ni itariki y'amavuko ya Petit Frère. Ibibarini ukwezi yavutsemo nantunze na Oriage kadusoza ikiganiro ariko bizabikura ariko nshaka ntabwo ari kugaragara kandi uri kumubona niba ngiye twabirekeyemo mu kiganiro kubera ko ari kunshaka yambwiye ko naza ngomba kugenda tukajya kuririmbanye nawe asi ko ngo turi gukora video yo kwiga. Niyo mpamvu mubwira turirimba nyuma. Nibyo ngo igidirimbo nshya Knowless Butera yitwa Ikofi twayipiniza hasi muri comment section. Mugende muyirebe mumushyigikire, ni umuhanzi wanyu wacu w'u Rwanda w'Abanyarwanda kandi ubashimira by'umwihariko. Ni kenshi nkunda kukubona gushimira abafana, nkunda gushimira abantu bagukurikira. Knowless mu cyumweru gitaha tuzinjira mu bihe bikomeye, itariki ya mbere y'ukwezi kwa karindwi ni ubwigenge bw'u Rwanda, itariki ya kane z'ukwa karindwi itariki yo kwibohora. Duhere ku itariki yo kwibohora, cyane ko uyifiteho amateka akomeye cyane. Ifuze iki kuri Knowless Butera ubungemo niyo ubwigenge? Kuri njyewe nibaza ko atari kuri njyewe gusa, ahubwo ni ku Banyarwanda bose. Njye ntekereza ko cyangwa nizera yuko kwibohora biba bivuze ko nyine hari umuntu wakubohoye cyangwa se wabohotse ibyari biguhambiriye, ibyari bikuboshye. Rero niba twarabohoye cyangwa twaribohoye bivuze yuko nta excuse dufite nk'Abanyarwanda, nta excuse mfite yuko urabona kera umwana wenda habaga hariho ubuyobozi bubi cyangwa se ibintu bitamye, ugasanga hari abantu bamwe badafite uburenganzira nk'ubw'abandi, ariko twese dufite uburenganzira bungana. Ntacyo waza rero ubeshya ngo ntago wateye imbere, ntago wize, ntago wakoze ngo ushake byanze bikunze. Uhatane ukore kugira ngo ubeho. Nta excuse dufite cyangwa se nta excuse mfite uko byagenda kose narabohotse, mfite ubwigenge, ndi mu gihugu cyanjye kimpa amahoro. Ubwo rero ntago napfa ubusa ngo mvuge ngo impamvu napfuye ubusa nuko ari imboshyi. Ni nabyo bikubiye mu ndirimbo abahanzi bo muri Kina Music mwaririmbye Nzira yo kwibohora iracyakomeje. Ngira ngo urayibuka, hari n'indi barimbye nayo irata ubutwari bw'abasirikare cyangwa bw'inkotanyi, irimo Tom Close niyitwa hariyo n'inkure kukagiye adongo uri kugaragaza wa musirikare wagiye mu butumwa agapfira agasiga umuryango agapfira ku rugamba. Knowless ashima iki inkotanyi izo zabigezeho zatanze bwa bwigenge bwa bwiyunge ubumwe ni byinshi. Reka nkure kubyivugira, ushima iki inkotanyi? Burya biragoye kubona umuntu
ureka ubuzima bwe cyangwa se uhara ugira ubuzima bw'igitambo kugira ngo abandi ubuzima bwabo bukomeze. Ndabashimira yuko bagize ubuzima bwabo ibitambo, bahaze ubuzima bwabo kugira ngo ubwacu bubeho n'ubw'abacu n'ubw'igihugu. Ndabashimira. Nibyo ngibyo. Hanyuma ubwigenge bwa kwigenga ku Rwanda niko gutanga buri kimwe, kuvuza uti ubonye amahirwe yo kwiga, ubona amahirwe yo gukora, nabyo washimiye Leta y'u Rwanda. Hari abarengaho rero ibyo ngibyo barakuriye muri ayo mateka, bafite ubuzima nk'ubwo wanyuriye wanyuzemo kera na kare, uyu munsi bari gutiza umurindi kurwanya aho igihugu kigeze no gushaka kugisubiza inyuma. Ubwo wababwira iki nk'umuntu uzi urubuto washibutsemo icyo rwabyaye? Umuntu wese waba wifuza kubona aho twavuye, aho abanyarwanda bavuye, twese turahazi, n'abari batoya n'abari bakiri impinja baza ayo mateka, ni habi. Uwaba rero yifuza yuko twasubira aho ngaho, cyangwa se nyuma yaho habi twavuye ibyagezweho, nta muntu utabibona ko tumeze ubu ngubu, benshi bari bona bakwifuza yuko ibyo byagezweho bisenywa cyangwa bitakomeza. Uwo nguwo ni umwanzi. Nibaza yuko urubyiruko niyo maboko y'igihugu, nizo mbaraga z'igihugu, nizo ejo hazaza heza h'igihugu. Ni twebwe dukeneye gufata mu maboko ibyo ababyeyi bacu, ibyo bakuru bacu, ibyo abadukuriye bagezeho, ibyo igihugu cyagezeho, kugira ngo mu gihe runaka tuzaba donc ejo aho ejo h'igihugu hazagera ari twebwe tubifite mu ntoki, tutazibaza tuti yaba disiba ari bo bakabaye, donc bitazatunanira kugera ikirenge mu cy'abaduhaye urugero. Dufatanye turwanye umuntu wese wakwifuza kudusubiza habi, kuko ahabi twavuye ni ntihavugika, ni habi cyane. Nashishikariza urubyiruko kurwanya bivuye inyuma ikibi cyose, n'umuntu uwo ari we wese washaka gusubiza Abanyarwanda n'u Rwanda inyuma. Urakoze cyane Wallace, niyo mpamvu nkunda indirimbo yawe. Ntabwo ari urugero, niyo mpamvu nkunda nyigisha irimo ubutumwa bugutse, nyigisha kubaho nta buryarya, kubaho nzirikana ejo hazaza, nzirikana wangiriye neza gutya na gutya. Ni indirimbo irimo ubutumwa bukomeza. Hari igihe twumva za winning team, tukumva n'izindi, ariko haba hari ya ndirimbo ushobora kumva uri mu rugo kandi playing buri mwanya, biba bivuga ari iby'agaciro, kandi ni iby'agaciro kuba uri ingirakamaro muri uyu muziki, muri ubu buzima. Hari benshi bari ibiganiro wakoze bakakuraho ibitekerezo, hari benshi bumvisha umuziki wawe bakagira aho bava, bakagira n'aho bagera. Turi gusoza ikiganiro Knowless, ni iki yabwira umuntu uwo ari we wese umukunda, umukurikiye nonaha? Hari benshi bagukurikira bari mu Rwanda, batari mu Rwanda, hari n'abagukurikira bagukunze kuva kera batarakubona na rimwe, ni iki wabwira buri wese uri kukureba? Ikintu nababwira cya mbere, ndabashimira, umutima wanjye urashimira umuntu wese wabanye nanjye muri iki gihe kigeze mu myaka icumi maze ndi muri kariyeri y'umuziki. Ntabwo byari byoroshye, ariko babanye nanjye barafashije mu buryo bwose. Ndabashimiye cyane. Bamenyesha yuko mfite album ya gatanu. Album rero barayibona gute? Iri hanze ahantu hose bayisangayo. Nabonye abantu benshi hano bakoresha iriya app ya Boom Play. Iriho kuri Spotify, iriho kuri Amazon. Iri kugurwa gute? Ntabwo nzi neza, ariko rero biri affordable ku buryo umuntu wese aguze indirimbo imwe nabonye ari nk'amadolari 199 rimwe n'igice. Yego. Banshyigikire ba streaming iriya album ahantu hose kuri YouTube, indirimbo ziriho n'ubundi. Ikindi mbabwira yuko nyine nk'uko twabivuze
indirimbo ikofi iri hanze video yayo link barayisanga hasi mu kiganiro cy'ibyano lesi hano hano hasi niwerekana hasi n'undi harabari ari ya hasi niyo commentaire ya mbere niyo commentaire ya mbere byo napininze indirimbo ibiriho mbere yuko niyo commentaire ijyaho mbere yuko ikiganiro gisohoka iyi comment uri kubona ya mbere ni ya link ya video yanjye ikofi ni kumwe naba artiste bose dukorana Tom Close Igor Mabano Pi Platini baba ndetse na Nel Ngabo bayirebe bayisangize inshuti n'abavandimwe ndetse n'izindi ndirimbo ziragenda ziza hari ama video menshi agomba kuza ya zirandirimbo hafi ya zose zigomba gukorerwa video icyo nabasaba ni kuba hafi ibyiza byo ni byinshi kandi ndabashimira nabonye urukundo rwinshi nabonye feedback nziza cyane kuri ino album nziza cyane kabisa kuva ku muntu muto kugeza ku mukuru zari ndirimbo zingahe ndirimbo 11 muri 11 honda muzi nk'eshanu hari nk'eshanu nda aze gufata umutwe ndivuge hari nyigisha hari ya nise takunda yitwa papa ubundi umuntu ukundi igihangano nkuko nguko byihariye ugiye uteza umuhanzi imbere ukoze icyo ubu ariko rero naguhaye telefone birananirana utano kunyagendana mu ntoki so ndabashimira cyane mu streaming album indirimbo zose ziriho nzi neza yuko mwazikunze n'ubumukinye ariko urukundo ndabashimira cyane kandi bakoze kubana natwe kureba ikiganiro kandi nawe wakoze kuri uyu mwanya Imana ikumugisha nawe iguha umugisha be blessed amen turi mureka be blessed dusoza ako rero ubundi byari ibintu byo kuganira ibyo kuririmba agace gato agasoza nanjye ndahita nkaririmba icyo batazi kutikiriza we blessed we are blessed you know icyo batazi be blessed nabagiye kwica indirimbo ikiganiro kizaba icyo kuririmba muri primaire nziko wowe wabonaga ze kuririmba ariko hari ibintu nabonaga amanota menshi gushushanya yego turabashimiye mwe mwakurikiye ikiganiro mbifurije ishya n'ihirwe Imana ikomeze igirire neza intambwe zanyu ibyo mukora bikomeze bigende neza ni Knowless Butera nitwa Julius Shita kuri kamera twari kumwe na Anisette Imana ikomeze barinde Shita Magic